Ubu ibi Ingeshi eshatu zose tugenda nta kintu tubonamo, niwe wanaye mwaho. Ubundi nta umuntu yaramuka avugana nawe ngo abe muzima. Ceceka hasi. Ibyo bigambo bigabanya. Iyi urugo rumwe tugiye kujya kwa Simba Inyara. Ah. Kanyara ibyo wagize agahapfa, urajya mu rugo ujya kwenda yiki? Nanjye nari navuye mu rugo mpahunga ngo urajya mu rugo, ahubwo tujye kwa Kamanutse. Noheli yabaye mbi, Noheli yabaye cyane. Niba babereye mbi, simuziko n'abandi babereye mbi. Ababereye mbi se gusa? Ibigambo mufite muri mubikura. Ah, ufite Nakurikije ba nyoko. Yakubereye nziza iyi Noheli. Umaze Noheli ngiye ya mbere y'umukara. Bano nitabaye mbi, reka tujye iwanyu kwa Kamanutse. Tujye iwanyu. Ntabwo mwarasaze, wabaroze bana papa byose afunga mu tukopa ajya guhiga havumba, mwarasaze. Kandi ubu wasanga we na soma mwahanye umupango wo kuvuga ngo macaro ndacyari ubwo. Reka muhereke ibintu byose twageze, kugira tujya kwa Jean Pierre, urwo rumwe rwonyine rusigaye. Twagiye, tugiye. Twari dusanze gafure kadusa. Ni ukuri aho kwita mwica n'uyu mama ya Mungu nahita mwitana. Ah, ubushize yaragakubitse. Kubeta. Ubushize yaragakubitse agafure Oya, k'ibafu. tuvugishe ukuri. Mwemera ahubwo gabanya amagambo. Tugende. Kagabo, genda afata ukuguru, ufate ukundi, ufate ukuboko, urabureba niko shaka fureka. Satani yaho agakiza ukareba mu mumbwete kwa mumbwete urapfa igipangu n'icyawe. Kushira amasesa. Bagenda bahetere. Ariko sha mwanya nazimbwa mwe, buri gihe murankurikiraho nigiraho nigira. Ninde ubabwiye ko nje kuvumba? Nge ko nje kurya ku byo nahashye? Warahashye turumva. Ahari umunani wanjye kuriho. Ako ngako gafite amatama gatunura amaso, amatama ameze nka voka yo kwa Nyirabahutu wa nyana y'imbwa. Byihorere, wowe ungendaho buri kanya. Si wowe wangaraguye hano mu byondo, ukangaragura mu itaka, nkataha nabaye umukungugu? Niko. We wamara usakuriza abantu uvuga gutyo. Ngaho umva noneho babaha isahane, nanjye mfata indi ngaho. Ku izina mu ry'Imana biryo n'abantu. ndebe nta nubwo Ugenda ngenda. ubingiye nacika umutwe tu. Ubundi Genda ujya hariya mu kidomoro niba ari ibiki ushaka. Sibanka reka mbanza nkubwire. N'iby'ingurube ntabyo wabona, n'iby'ingurube ntabyo wabona. Mwese Abandi bakakaranga utakambaye. Mwese nabashyira ku murongo nubona. Ashaka kumara gushyira mu komaranga gake. Mwigire inyuma, mwigire inyuma ariko. Ugende gake, mfite akaboko katarwana ariko kasya uburozi. Kubera iki se? Urumva, mwitonde, mwitonde. Nyine kamubwiza ukuri, mubwire ingingo nzima, sibyo? Twumvikane. Ingingo ndarya imwe kuko ibisheke byarananiye. Ceceka nyine mbanza mubwire. Se wowe kuba ki wita uguruka ugenda nkahita nawe zahambere kujya muri runo rugo, kumva mureke gukomeza gusakuza amagambo. Ubwo icyo cyo ni igitekerezo. Reka mbanzeyo, kumva mwebwe muraza mumva. Ah, oh, ah. Reka mbanze, reka mbanze, reka mbanze. Aze hano babanzayo hari. We, tonde, tonde. Twapfuye ubusa rwose nk'abantu b'abagabo ko twiyunga, noneho tujye mu magambo imwe nk'abantu b'abagabo. Noneho. Umuntu ry'akantu kora ahangaha nk'umuntu w'umugabo. Akantu ni Mwese ngaho. Uvuze ukuri, uvuze ukuri. Nimba Uyu avuze ukuri. muhungu niba avuze ukuri, tujye twitonda ariko, kuko ntabwo wabyibuha utariye. Nibyo gusa imbanye bwanjye njye gitekereza neza. Ibibazo bakwiye hano n'undi ntabwo icyo bihabuze. Ukamenya ko ari n'ubu abakeruzi ko buriya niba batetse n'inyama bashyizemo karoti, indagara, tungurusumu, karoti, seleri, igitunguru. Mu gihe wani mwazitekaga Nibyo, nta kibazo, ahubwo reka mbere. Ko nshimye twe njye nawe turi abasirimu, noneho baravuga ko izi mirumbutsi zavuye. Kuraje. Uragenda kurusha Twatweyonze, ntabwo hasura imyenda. Ibyo Ntabwo hasura imyenda, hasura ibyo umutima twabiretse. n'abantu wayatonda. Ariko icyo Ariko mureke maze babwire, turagiye. Mwese mufite amagambo. Wega mbagarika kwa ntabwo ngaho kanyu kumana, witonde gakamana hano duhagaze. Umva basi babwire, tuganire nk'abantu Barahita b'abagabo. babagira Ya mbere abakirira n'ijuru neza. bifata, ya mbere n'ijuru bifata. Reka tujye ku murongo. Ndafata Tujye ku iya murongo. Turabanza umwana. Uretse gukomanga. Turabanza umwana. Turabanza umwana. Umwana. Wowe bazajya baguha. Abanza umwana. Reka ngengere babanze nzenge kureba ngo ni mwiza. Agiye kuneka nasanga ibintu bimeze neza. Nubona baguhaye ibiryo Turabura. Ukora gutya gusa nkwereke. Wowe mwegazishyiraho ubwo butangiye. Subizi se. Ndabizi, ariko iki wowe Injira se. Wakwinjira neza, wakwinjira ahantu heza. Ah, ntabwo wabura icyo kurya n'agasegereza. Nabuze aho nca. Ibipangu by'abakene nabyo biransonga. Bakora akazi ko kuzajya nihanagura. Ntabwo umukene ntabwo. Aha ntabwo wabura Noheli ndagaswa mva ko bavuga we. Ni muri za ngo z'abakire. Tukazitani diregiterigisi. Twabwa mbere ubonye. Kanigendere kanjye kureba ibiryo uko biri. Bonera ibiryo bari nabahamagara imbere. Naje magara ahangaha ndebe ko najya amahirwe bakambona we. Nashyizemo n'agasuti n'ibyanga ndagasuye niyo bamusu nashyira mu gacuma Noheli. Bakaba bagenda agaswe nta kabanga we. Urusema ndagaswe. Ariko kamagara ahangaha ntegereze ndebe ko bambona. Oya, njyewe rwose ndimo ndumva yahaze kuko amaze umwanya munini cyane. Ubu ntiyaba yabonye ibiryo. None ubu Tujye kumureba. iminota amaze Tujye ni kumureba. myinshi, ni myinshi cyane, ni myinshi cyane. Akenshi agace ntabwo ahangaha ari kwa nyoko ubwawe kimwe. Uyu ko twamwohereje ngo aze kurya ukaba waje kwegeka urugo ngaho n'umudigi mbona wagira ngo wariye umushogoro, bimeze gute? Amagambo. Urasakuza, urasakuza, urasakuza. Hari ikintu bita imodoka wayibonye iri hano. Bagiye kaba kanyiriye mu kanwa kawe. None se turarya amapine mu kanwa. None se hari umuzamu wahamagaye wenda ngo akubwire ngo ndaje nzane isahani? Niko wamumbwete ubu narakubwiye igavuze igavuze izabikora. Nimba turi bwagere tukawuyobora, ariko mwereka mbereke, ariko njye niyo nabura icyo uno muvundo se wacika. Njyewe nta nubwo nagenda nta n'urujya n'umuvundo, ntabwo dushobora. Murimo murangiza ibintu by'abandi ntabyo babahaye. Gusa ari ahantu bwa kigo cyo imbwa. Inyi. Hano hantu hari Hari iki? Uravugisha ukuri. Harimo Imbwa. Eh?